abenshi mu batandukanye bavuga ko muri Palestine mu ntara ya Gaza ibiri ko habera n'ubwicanyi bwibasira inyo ku muntu abandi babyita ibyaha by'intambara ariko mu mvugo zitandukanye bitewe n'ukwemera kwa muntu hari nabo mu bihugu by'Abarabu badatinya kuvuga ko ibiri kubera muri Gaza ari genocide ubu no nankubwira abarenga 119 bamaze gupfa hejuru ya 90% y'ibikorwa remezo muri iki gihugu byarasenyutse abagera kuri miliyoni 2 z'abaturage ba Palestine bavuye mu byabo n'ibindi bikorwa bitandukanye nibutse ko iki kiganiro gitegurwa intambara igeze ku munsi wa 76 amahanga n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'imiryango y'imbabazi n'ubutabazi bamwe barebesha amaso ubwicanyi bubera muri iyi ntara abandi mu buryo bwiyerutse bagakoresha ururimi rudashobora guhagarika amasasu na za misile ziri gukoreshwa muri Palestine abahanga mu icukumbura bitekerezo bo mu burengerazo babwisi ntabwo kibacyumvikanaho mu mezi abiri ashize Isiraheli irwana intambara ya genocide muri Gaza imaze guhitana abantu barenga 119 abarenga 1/3 muri bo n'abana abahanga mu bya filozofiya bo mu burengerazo babwisi bakaba bari kunengwa kuri iki kibazo aba biyita amatara y'imyitwarire bashyigikiye ibyaha by'intambara guhanagura moko ndetse no kwimurwa ku gahato cyangwa se kubafatira ibyemezo bidahwitse urugero ku itariki ya 13 Gushyingo abafilozofe b'Abadage aribo Jürgen Habermas Nicole Deiterhoff, Reina Forst, ndetse n'uwitwa Klaus Guenther, basohoye itangazo bashyigikira Isirayeli birengagiza ijambo itsembabwoko rijyanye n'ibikorwa biri gukorerwa muri Gaza, bavuga ko igitero cya Hamas cyo ku itariki ya 7 Ukwakira cyari kigamije kurandura ubuzima bw'Abayahudi muri rusange. Habermas yabaye ingingo nyamukuru ku mbuga nkoranyambaga, maze buri wese mu batangaga igitekerezo aza ari gusubiza ikibazo cyari cyabajijwe ngo nawe uramagana Habermas Abanyepolitike n'ibikomerezwa byo mu burengerazi w'abwisi babazwaga ibiri kuba muri Palestine bavuze ko Isiraeli ifite uburenganzira bwo gusubiza ndetse no kujya guhangana nyamara babirebera mu mboni zagutse bo babona ko ubwicanyi buri kubera muri Palestine ari abanyepalestine bibasiwe kuruta kwibwira ko bahangana na Hamas ubusanzwe igihugu cya Palestine kuva mu 1948 Isiraeli yagirwa igihugu kigenga abanyayisiraeli bagaragaje ko bashaka buri butaka bwose ngo butureho nubwo abanyepalestine bo bavuze ko bahohotewe kubera ko n'ubundi abayahudi bari bazanywe bakuwe hirya no hino mu bice by'isi maze abongereza baza babakebera kuri Palestine ndetse no ku bindi bice byari bikuwe kuri Libani maze babatuza aho ngaho nta mpaka amateka agaragaza ko abayahudi bakomeje kuguma muri ibyo bice ariko bakubita agatoki ku kandi bavuga ko isaha n'isaha abo baturage bari basigaye muri izo nkengero z'ibice by'aho bari bakatiwe ku bw'abongereza bari babahagarikiye kuva myaka na ngoma bakoroniza igihugu cya Palestine aribo bari babakebeye aho ngaho kuva na kera burya rero ngo uhagarikiwe n'ingwaravoma ababikuririza mu mateka bagaragaza ko abanyayisiraeli batatandukanye na baryo mu burengerazuba bw'u Rwanda wa undi bahaye uburenganzira bwo kumuha nkombo maze avuga ko n'ikirwa cyayo ibinja gishaka ariko naho ikigare reka bariho nerekeza wenda birashoboka ko bamwe kwambukira ishyamba rya nyungo bibagora ikizwi n'uwo bahaye jari maze agaragaza ko butamwa na ngenda bishaka ariko reka twisubirire mu burasirazuba bwo hagati kuva icyo gihe mu 1948 Isiraeli yagirwa ubutaka bwigenga n'igihugu kigenga igihugu cya Palestine cyo bakimye ubwo burenganzira bwo kwitwa igihugu kigenga kugeza n'uyu munsi mu bihugu birenga 190 iyo biri muri Roni ntabwo igihugu cya Palestine kiba gihagarariwe nk'igihugu Nanone kandi ibiri kubera muri Palestine biraba gutyo hari ishami ry'umuryango w'abibumbye rifite ibikorwa aho ngaho UNRWA kuva icyo gihe kugeza amagingo n'ubu Palestine yaje kugaburwa mu intare ebyiri iyo bita West Bank ndetse n'intara ya Gaza aba West Bank bo baje kwiyakira nk'abemeye uruje bafite ishyaka rya politiki ariyo ryitwa PLO naho abo mu ntara ya Gaza bo bashinga ikitwa Hamas maze igaragaza ko irwana intambara igambiri y'ukwibohora kuva icyo gihe kugeza amagingo n'ubu biyo barwana bavuga ko igikwiye gukemura izi mpaka ari ikitwa two states resolution cyangwa se ukwemeza ko Isirayeli ari igihugu kigenga ariko na Palestine ikaba ari igihugu kigenga ariko kandi abafite inyungu mu bikorwa by'abayahudi hirya no hino ku isi cyane ko amateka agaragaza ko ibihe bibi n'urugendo rutoroshye rwo gutotezwa kw'abayahudi kugeza kuri genocide yabakorewe hirya no hino ku isi aho bari bakomeye bajya mu bucuruzi bariga kandi baramenya bavamwe ibikomerezwa muri politiki mu bucuruzi gushinga inganda n'ibindi ibyo bituma hirya no hino aho bari mu bihugu bakomereyemo bagira ijambo ndetse na influence mu bihugu barimo bagenekereza ko nibura Isirayeli ifite abaturage barenga miliyoni 15 ariko muri izo miliyoni 15 hafi kimwe cya kabiri cy'abanyayisirayeli akaba aribo bamwakira igihugu cya Isirayeli gusa abandi bakaba baba hirya no hino mu bihugu ku isi ariko aho bari bakaba bazirikana ko ari abana ba Isirayeli bayikorera mu kuyikunda no kuyiha umusanzu n'ubufasha bufatika nk'ubwo icyo wamenya Nuko igitero cya mbere cyo ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 muri uyu mwaka kigitangira ubwo Hamas yarasaga urufaya rw'ibisatsu birenga 2,200 bigahitana abantu barenga 2,200 abayahudi bari ku butaka bwa Amerika bonyine bahise bakusanya miliyari y'amadolari bahise bayikusanya mu mugambi wo kujya gushyigikira Isirayeli ndetse abaturage b'abayahudi hirya no hino aho bari bamwe bihutiye gutaha amazi akazi bari barimo barakarika bataha bagiye iwabo bavuga ko bagiye gutabara
kubera ko babona ko Hamas yari bateye yari gambiriye kongera kurimbura abayahudi nubwo uruhande rwa Heba Hamas rugoye kurwumva ariko hari ibyanditswe n'undi mu filozofe w'uburayi witwa Slavoj Zizek byadutengushye bitewe n'ibyo yari yaravuze mbere kuri Israel ndetse na Palestine nono haza kuva mwubaza ngo mbese twamagane Zizek n'iby'ingenzi kwita ku mu filozofe wa Slovenia washyizwe mu kiciro kitoroshye nyuma yo guhabwa ijambo ubwo hafungurwaga imurikagurisha ry'ibitabo by'i Frankfurt ku itariki ya 17 Ukwakira yavugirijwe induru bikomeye ndetse anashinjwa kurwanya abayahudi yakomeje guhabwa urw'amenyo kubera ko yerekanye ko abanyepalestine bafatwa nk'ikibazo leta ya Israel ntabwo ibaha icyizere cyo kubaho nk'igihugu kigenga kuva icyo gihe abagerageje kwirwanaho bafatwa nk'abarwanya ndetse bakanga abayahudi agerageje kugendera kuri genocide yakozwe n'abadage ndetse n'abayahudi b'abanyaburayi Zizeka atabishaka yaje kwinyuraguramo ntiyagira kucyo yifuzaga kubwira imbaga ibyinshi mu byo yavuze muri iryo jambo byagaragaye bwa mbere mu kiganiro yasohoye hamwe na sendika ya proje ku itariki ya 13 Ukwakira cyari gifite umutwe uvuga ngo umurongo ugabanya amacakubiri muri Israel na Palestine muri iki gitabo yanditse yagize ati uko ibintu bimeze birasaba imiterere y'amateka yagerageje koroshya uko ibintu bimeze kugira ngo atiteranya n'abayoboke b'impande zombi ageze kuri iki cy'abanyayisirayeli cyo kwigarurira Palestine aravuga ngo nibikorwa by'ubwihebe kandi bidayikizera abanyepalestine bari guhura nabyo muri Gaza ndetse no mu bice bindi byigaruriwe ariko byashimangiye byimaze y'uburenganzira bwa Israel bwo kwirwanaho byinshi mu byo avuga muri iki gice ntawo bihuriye ndetse bivuguruza inyandiko yanditse mbere zivuga ku iterabwoba rya leta Zionism ariko gisobanuye kujya mu burayi kw'abayahudi amahoro ibikorwa bya gisirikare byakozwe n'abayahudi mu burasirazuba bwo hagati ibyaje kwitwa Hamzav igisubizo cy'ibihugu byombi cyangwa se two state resolutions ndetse no kunegura abanyamerika gutera Iraq mu gihe ahuza intambara yo muri Gaza n'intambara y'abarabu b'abanyepalestine babaga mu gace karimbo mu myaka ibarirwa muri za mirongo Zizeke yananiwe kugaragaza amateka y'ifu zabo ziswe nakba mu cyarabu ndetse n'akamaro kayo mu gusobanukirwa n'ingengabitekerezo ya Mesiya y'intagondwa ya Siyoni yongeye kandi gusubiramo ingingo nyamukuru zavuzwe mu ndirimbo ya Hasbora zo muri Israel zivuga ku ruhare rwa Hamas mu guhungabanya amahirwe yose yo gushoboka kw'amahoro nubwo mbere yerekanaga ko Israel ariyo yari umukandida ukomeye mu guhungabanya amahoro hashize imyaka ibiri gusa yanditse mu gitabo Oped cyasohoye ubwa mbere na RT avuga ko ari inyungu za Israel kwigarura agace ko mu burengerazuba bw'umugezi wa Yordani ariko ntibashaka kuhigarurira kuko batifuza guhubwe n'igihugu bwa Israel abanyepalestine bo mu nkombe z'uburengerazuba bw'umugezi wa Yordani yahise agaragaza ikigereranyo cye cya Pisa kugira ngo yerekane uburyo Israel idahwema guhungabanya inzira y'amahoro agaragaza ko ibintu bijya kujya mu buryo bigahagarikwa n'ibyo abanyepalestine bitabiriye icyo gihe basobanuye neza impande zombi zicaye ku ntebe ku meza yari ariho Pisa rwagati maze baganira uburyo bayigabana mu gihe nyamara muri iki gihe bakiganira uburyo bwo kugigabana hari uruhande rwatangiye kuyitera mu ibyuma na furushete bitangira kurya igice cyarwo uku kwivuguruza ku isesengura rya Zizeke kuri Israel ndetse na Palestine byiyongeraho uburyo bwe bwo gusesengura budahagije mu kiganiro cye ndetse no mu ijambo rye ashimangira ko iyi ntambara ya genocide yagabanywa maze amakimbirane ari hagati y'impande zombi n'ibitekerezo bimwe by'ibanze bikagaragazwa n'ibyo umuyobozi wa Hamas Ismail Haniyeh ndetse na minisitiri w'ubutegetsi bwa Israel Itamar Ben-Gvir bagaragaje muri icyo gihe cy'ibiganiro nk'uko babivuga ariko ingengabitekerezo ya Ben-Gvir ntabwo iri muri Israel gusa ari gukwirakwiza imigambi yayo ya demokarasi n'uburenganzira bwa muntu ibikorwa n'abanyayisirayeli bongera hino rurivuga ngo birigenga ibi kandi bikagaragaza ibinyoma by'ubukoroni ndetse n'ivangura rishingiye ku moko bimwe mu byatangaje ku bitwaro bya kirimbuzi Israel ikoresha muri Palestine isenya inyoko muntu ndetse no gukorera abanyepalestine igicarubozo rya kabiri mu kiswe Nakba mu rurimi rw'icyarabu nyine aho baririmba indirimbo zivuga kurimbura abanyepalestine noneho bakabivuga mu buryo busesuye bashaka kuvuga Gaza nk'uko nabikubwiye muri iyi ntara ya Gaza honyine bagaragaza ko hejuru ya 90% by'ibikorwa remezo inzu abaturage bari batuyemo n'ibindi byarasenyutse ahari ibikorwa remezo habaye amatongo atarasenyutse nayo kuri ubu baranuka umusaka kubera ko bari bayarimo baramenyeshejwe barahunga babanje gushukwa ngo nibahungire mu gace ka Khan Yunis gaherereye mu majyepfo ya Gaza mu guhungirayo babanje kubashuka bababwira ko bagamije guhigisha uruhindi ibyihebe bya Hamas byari byaracukuye imyobo yo kwihishamo maze barimbagura ibitaro n'ahandi ariko kandi ubuyobozi bwa Palestine muri ya ntara ya West Bank yafatwaga nk'itabera mu intambara bo baje kuvuga ko ibyo Israel ikora ari urwiyerurutso kubera ko ibyo byobo bavuga ko byacukuye munsi y'ibitaro ari imihanda n'izindi nzira zagiye zikorwa na Israel ndetse aravuga ngo nimbekerwe ibyo ngibyo babikoze tubifatikanije kubera ko icyo gihe nari ndi ku buyobozi ariko Israel yarimbaguye ibyo bitaro
ndetse yica abaturage ivuga kiri guhiga Hamasi biza kugera nubwo basanze muri ako gace ka Khan Yunis ivuga ko igikurikiye y'ibyihebe bya Hamasi uretse abanyabwenge ba Isirayeli nka Yuval Harari uwezezeke asubiramo amagambo ye ndetse no mumbwirwa ruhame n'inyandiko ze zose amaze kuzigenzura akabona ko harimo ibiteja kaga nka Ben Gvir yashyigikiye ku mugaragaro gukuraho ubwoko bwa Gaza bitwaje kurengera ikiremwa muntu iri nani ryo tandukaniro ryonyine riri hagati ya fundamentalist bivuga abayoboke ba mbere b'iyobokamana bo muri Isirayeli nk'uko zizeke abita hamwe n'ibyigenge byo muri Isirayeli abangaba kandi bari kuzuza politiki imwe mu rurimi rw'ikiremwa muntu kugira ngo barusheho gutuma abantu baryoherwa n'isi zizeke ashimangira kandi ko Isirayeli ifite uburenganzira busesuye bwo kwirwanaho kuri Hamas mu gitabo cye cyasohotse ku itariki 20 Ugushyingo gisorwa n'icapiro rya filozofia ndetse avuga ko yahaye Isirayeli uburenganzira busesuye bwo kurimbura Hamas imirongo mike yiri muri icyo gitabo yanditse ashyigikira byimazeyo abazi igitero cya Hamas ndetse n'umuryango w'abayahudi ariko ntabwo ashyigikiye ibikorwa bya leta ya Isirayeli ndetse n'ubuyobozi buriho ntabwo kandi byumvikana uburyo ashobora kwemeza uburenganzira bwo kwirwanaho mu gihe none adashyigikiye Isirayeli ubwayo ibi ntaho bihuriye rwose n'isesengura rye ryabanje ryerekeye ubukoroni bw'abakozi ba Siyoni cyangwa si Isirayeli gusa muri werurwe ya 2023 yanditse igitabo cy'umushinga wa sendika aho yavugaga ko kwamagana uburusiya mu buryo bukwiriye ari ngombwa gushikama ndetse no kwamagana Isirayeli yigarurira uduce tw'abanyepalestine nk'uko abasesenguzi benshi babigaragaje tugendeye ku mategeko mpuzamahanga ubwe ntabwo ashobora kwiregura ku baturage bigaruriwe mu by'ukuri ikoreshwa ry'ijambo abimukira b'abakoloni ni kode yo kugaragaza amoko bwana Zizeke mu gitabo cye yakomeje avuga ko n'Isirayeli koko yari ifite uburenganzira bwo kwirinda ibyo ngibyo ntaho akaba yagitangira impamvu mu by'iki gihugu kirinze icyarushijeho kutumvikana mu nyandiko ze kuri politike zigenga ariko zitanga icyizere muri ibi bihe mu nyandiko ye yo ku itariki ya 12 Ukuboza yasohoye hamwe n'ikinyamakuru cyo muri Isirayeli cya Haaretz abona ko impinduka ziva mu kuzamuka buhoro buhoro k'ubufatanye hagati y'abaturage ba Palestine n'abayahudi barwanya intambara isenya ariko intego yo kwifuza ko ubumwe hagati ya Palestine na Isirayeli igerwaho abanyepalestine bo muri Isirayeli bagabweho ibitero abandi barafungwa kubatera ubwoba ndetse no guhezwa ariko bakavuga ko bifuza intambara nubwo biruka ariko hari ikindi gice cy'abanya Isirayeli bari muri Palestine ariko mu buryo bw'ubushotoranye ndetse no kurushaho kurisha amaranga mutima abaturage ba Palestine mu midugudu no kunyubako z'aba baturage ba Isirayeli ariko batuye muri Palestine mu midugudu bubakiwe n'abanya Isirayeli muri Palestine bahise ko bazamuraho amabendera ya Isirayeli maze bagaragaza ko nubwo bari muri Palestine ariko bifuza kwitwa abana ba Isirayeli ariko kandi n'imbago zikimurwa none aho batuye naho hakitwa muri Isirayeli ibi ngibi kubikorera muri Palestine yo kugeza amagingo n'ubibona ko Isirayeli naho ituye mu butaka bwabo ari ubutaka bwabo ari ubwa Palestine na gasomburutso amagambo yose cyangwa ibikorwa byose bidashyigikiye Isirayeli muri genocide irimo gukora ahita afatwa nk'amagambo mabi ndetse uyavuga agafatwa nk'umwanzi kandi akaba arwanya Isirayeli nta gushidikanya ubwoba bwo kugaragarwaho n'akamenyetso gatoya kuko urwanya abayahudi ufatwa nk'umudayimoni nyakibi ugamije gupfobya ubwicanyi bwakorewe abayahudi icyo gihe tugabwaho igitero n'abayahudi cyangwa se undi wese utari umuyahudi ariko bashyigikiye ibisa n'ibitandukanye byabayeho impaka zikomeye byerekeye kwakira Mashagazen ubwo yahabwaga igihembo cya Hana Arendt inyandiko zavuye muri New York batigaza n'igeto y'abayahudi nk'uko byari bimeze ubwo abayahudi bari bigaruriwe n'ubudage bw'abanazi nubwo afite imyumvire idahwitse kuri genocide yo muri Palestine ariko Zizeke ntabwo agomba gufatwa nk'umuntu utekereza ibidafite akamaro erega burya ukuri kwa filozofia kurahari kandi kurenza ubuzima bw'abanditsi babo hari abagaragaza ko uyu Zizeke yamaze kwigaragaza nk'umuntu unaniwe kandi nawe ubwo ahari akaba yaramaze kwitahuraho kukunanirwa kwe kandi akaba ashobora kuvugura uruhare rwe mu byanditswe by'ejo hazaza nk'uko ashobora no kuba abizi neza kandi ariko nta nubwo yaguye ku buryo yarambariye ku buryo atahaguruka maze ngo yivuguruze kuri izi nyandiko yanditse zifatwa nk'izigamije guhurwa abayahudi mu ntambara bari kurwana muri Palestine muri iyi ntara ya Gaza kubera ko abaturage baho barakomerewe abandi bari gupfa ndetse nkomere kuvurwa biragoye abarwaye n'abandi bahura n'ibibazo bitandukanye amarangamutima yabo arananiwe ariko ntibashobora kubona kivura kubera ko ibitaro byabo byarasemwe ku rundi ruhande Amerika irarushaho kotswa igitutu kugira ngo igandi z'Isirayeli dore ko bamwe bayifata nk'undi mwana wayo ariko kandi ushobora kubwirwa kumva naho biruko Amerika yari inangiye kabone nubwo mu itegeko nshinga ryayo ifite uburenganzira busesuye bwo gukoresha itegeko nshinga ryabo maze bagahagarika Isirayeli cyangwa ikindi gihugu icyo ari cyo cyose gifite amakimbirane n'ikindi kandi babona ko ibyo kirimo n'ubwicanyi gikora bishobora kuzitwa genocide ariko Amerika yavuniye ibiti mu matwi kugeza amagingo n'ubu iracyabwira Isirayeli ko ifite uburenganzira bwo kwirwanaho ndetse no kurwanya ibyihebe bya Hamas
ibindi bihugu bitandukanye byo mu burengerazuba bw'isi by'umwihariko ku mugabane w'Uburayi nabyo bigaragariza ukuboko igihugu cya Isirayeli kandi kikababwira ko intambara barwana ari intambara bafitemo uburenganzira bwo gusubiza kandi igambiri y'ukwigenga kwa Isirayeli ndetse no guhanura buri kuboko kose kumanikiye intwaro kubarimbura. Umuryango w'abibumbye wahatuye gukoresha itegeko ryo mu ngingo ya 99 iho uyu muryango uburenganzira bwo gukoresha inama rukokoma akanama k'umuryango w'abibumbye mu mugambi wo kuganira ku bihugu biri mu ntambara mu gihe iyo ntambara babona ishobora kugeza ku bwicanyi indengakamere bukorerwa abaturage neza neza nk'ibiri gukorerwa muri Palestine muri iyi ntara ya Gaza. Ariko kugeza amagingo n'ubu ntabwo umwanzuro wafashwe. Amatora yarakozwe mu rwego rw'isi kugira ngo ibihugu bihitemo maze bigaragaza aho bihagaze mu mugambi wo kugira ngo Isirayeli yunamure icumu ku banye Palestine muri iyi ntara ya Gaza. Naho amatora yakozwe ariko Isirayeli yavunuye mu biti. Isirayeli mu ntambara irwana umutegetsi wabo ministri w'intebe Benjamin Netanyahu asubiza abanye Palestine ko bo bari kuri misiyo y'Imana nk'imwe Imana yigeze guhabanya Isirayeli n'ubundi mu gihe cy'umwami Sauli bajya kurimbura bimereki ndetse akongera amati mu gihe umwami Sauli atakoze neza misiyo y'Imana yari imutumyemo umwami wa Isirayeli yaje guhura n'ibindi byago bikomeye kubera ko yari yagize abarengera kubw'iyo mpamvu Benjamin Netanyahu nawe ati turi kuri misiyo y'Imana. Kuri ubu hari ibiganiro biri kubera mu Misiri bihuriwemo n'impande zombi ndetse n'abahuza bo muri Qatar. Impande zombi zihanganye zo muri Palestine by'umwihariko Hamas muri iyi ntara ya Gaza ndetse n'uruhande rwa Isirayeli biravuga ko bari mu biganiro bigamije gushyiraho agahenge ariko Isirayeli ikemera agahenge k'ibyumweru bibiri mu gihe abanye Palestine bo bari gusaba ko intambara ihagarara burundu kandi hakemezwa wa mwanzuro bamwe barwanira witwa two state resolution cyangwa se kwemeza leta ebyiri zigenga kandi buri mwimwe ikagira ubusugire bwayo. Naho biruko ibihugu by'Abarabu nabyo byagiye bigaragaza gufata uruhande ndetse no kugaragaza ko nabyo bishobora kwinjira muri iyi ntambara. Abahutsi bo muri Yemen barwanda mu nyanja itukura aho bari gutega ubwato bwose bwa Isirayeli ndetse bikavuga ko hejuru ya 80% bw'ibicuruzwa byajyaga muri Isirayeli bitakiri kugerayo. Isirayeli ikaba yaragabweho igitero cy'ubukungu giturutse muri uyu mutwe w'abahutsi wo muri Yemen uterwa inkunga na Iran. Mu majyepfo ya Isirayeli muri Libani umutwe wa Hezbollah nawo wirirwa ugaba udutero shuma ku banya Isirayeli babasaba kunda muri cumu ku banya Palestine niba batabikoze byanga bikunda ngo bazababona. Naho biruko igihugu cya Amerika n'ibindi bihugu bitandukanye nabyo bigerageza kurwanya iyi mitwe kugira ngo Isirayeli ryisanzure mu ntambara yagabye muri Palestine. Ariko ibi byose nibyo twahariye izindi page z'abanditsi maze abasomyi natwe tukabyirebera tubyangiye amaso dore kabera umutwe kurura. Ni nuko ntetse ntekanye kandi namwe ari byo mbifuriza nari bavuga neza Jonathan Nyagasana bakomeze.